Je ni mpamvu ki uza ukaza hano mu musozi nkaha nkaha hameze gutya, twumva ko hasigaye haba hari n'abahaza bakahagwa. Amakuru twasanze hano tumanuka nuko kuri ruriya rutare ko hirya urabona hari umuntu yicaye hejuru ngo ejo haguye umwana w'umusore w'imyaka hafi 23 no mu kanya haguye undi. Urumva ko no mu kanya ngo haguye undi, niyihe mpamvu ituma muza? Nshaka kubwira umuntu wese, umuntu wese unyumva unkurikira ahari hose, yaba mu Rwanda, yaba hanze y'igihugu, yaba muri Amerika, yaba Canada, yaba he igihugu arimo cyose, wibuke icyatumye Imana igusigaza. Hari amakuru aba hari Imana igenda. Yesu yarabivuze ngo nzamuherereza umufasha ase abane namwe, azenda ku bya data ibamenyesha bitari byawe. Anatwe twakaje gushaka amakuru, Mwuka wera turamutereta. Natwe niyo mpamvu tuba twaje kureba ko abari beza bagiye ugasigara. Wowe niki wayihaye? None rero nawe niki wahaye Imana? Kuburiho niki wayihaye? Message ikomeye iriho, nizera yuko igihe kirageze cyo kubivuga. Ubwo wansangaga mu rugo wibuke ko nakubwiye ngo ndi gusenga, ariko sinapfa guhita mbivuga. Ayo Mana yawe mbese niki wayikoreye? Iyo Mana ayega abagabo beza bari bazi kubwiriza, abo ngabo baragiye urasigara, niki wayikoreye? Iyo Mana yawe mbese niki wayikoreye? Iyo Mana yawe abamama beza bari bazi kuririmba, abo ngabo baragiye urasigara. Mbese niki wayikoreye Mana yawe? Niki wayihaye Mana yawe? Mbese niki wayikoreye Mana yawe? Niki wayihaye Mana yawe? Mbese niki wayikoreye Mana yawe? Ngo abakobwa beza bari bazi kuririmba, ngo abo ngabo baragiye urasigara, niki wayihaye Mana yawe? Mbese niki wayikoreye Mana yawe? Niki wayihaye Mana yawe? Mbese niki wayikoreye Mana? Ahiga abakobwa beza bari bazi guhanura, ngo abo ngabo baragiye urasigara, niki wayihaye Mana yawe? Mbese niki wayikoreye Mana yawe? Niki wayihaye Mana yawe? Mbese niki wayikoreye Mana? Ahiga abagabo beza bari bazi kubwiriza, abo ngabo baragiye urasigara, niki wayikoreye Mana yawe? Mbese niki wayikoreye Mana yawe? Abamama beza bari bazi kuririmba, abo ngabo baragiye urasigara, abagabo beza bari bazi kwibyinira, abo ngabo baragiye urasigara, niki wayihaye Mana yawe? Mbese niki wayikoreye Mana yawe? Niki wayihaye Mana yawe? Mbese niki wayikoreye Mana yawe? Niki wayihaye Mana yawe? Mbese niki wayikoreye Mana? Haga abagabo beza bari bazi guhanura, abo ngabo baragiye urasigara, niki wayihaye Mana yawe? Mbese niki wayikoreye Mana yawe? Yes, abakunzi b'umusare live rero, twizere ko mumeze neza, twizere ko muri amahoro. Ni ukuri tumaze iminsi irenga ibiri tudasanga umukozi w'Imana.
ngo amari banaka handa sengera wenda haru shobora kuba hazi banaka amari banaka sozi hejuru urabona hari ya ni hasi hayingo amari banaka abandi bishaba sengera amari banaka abakobwa gutwara amasaha amari banaka turutse amari banaka abayobozi ntibamwe amari banaka byaba ngombwa ko duhasanga umukozi w'Imana tubona abari hagati y'imisozi amari banaka pesa zatubera amazi yo kunywa umukozi w'Imana haleluya tugusanze noneho haleluya haleluya shema Yesu shema Yesu namahoro konje tugusanze ahandi twagusanze mbere dutangira turabona uri mu bihe byiza byo gusenga uba wiherereye mu musozi ugasenga impamvu cyo ariko uze ene ko tayasire tando gide mando yasika himbazwa Yesu ndabona dore n'utungahariya ntagati mu misozi ni impamvu kinaye nkubajije ni impamvu ki uzukaza hano mu musozi nka hameze gutya twumva ko hasigiye haba hari n'abazaza bakahagwa namakuru twasanze hano tumanuka nuko kuri juri ya rutare go hirya urabona hari umuntu yicaye hejuru ngejo haguye umwana w'umusore w'imyaka hafi 23 no mukanya haguye undi urumva ko no mukanya ngo haguye undi ni iyihe mpamvu ituma muza ahantu hameze gutya ubundi cya mbere no gushaka Imana ryo bituzanye gushaka Imana kuko wibuke yuko Mose yasigaga Abisirayeli akazamuka ku musozi hejuru na Yesu akazamuka akajya kuvuganira we n'Imana bibuke Yesu yari afite abigishwa barenga 120 ariko yarangiza akazamuka ari kumwe n'abandi bangahe batatu nabakaza kubasiga akagenda wenyine rero nta kindi gituma tuza hano suko kwa tutajya mu nsengero zirahari ni wawe suko tutajya mu cyumbi wacu ngo dusenge haba hahari ariko impamvu nici muri yavuze ngo nkunda kumva makuru y'umurwa uri kura hatagera ibyago kandi umuco n'umwana w'Imana umusumye nzawinjiramo tuba twaje gushaka makuru y'umurwa umurwa bivuze ngo n'umuci iwacu ni mwijuru hari amakuru aba hari Imana igenda amakuru Yesu yarabivuze ngo nzabuherereza umufasha aste abane na azenda kubyada tabamenyesha bitari byawe anatwe twakwaje gushaka amakuru mwoka wera turamutereta natwe niyo mpamvu tuba twaje kureba mwoka wera iyo umuterese neza arakubenguka kuko harimo n'abantu mwuka wera benga igura tugize Imana katubenguka turamutereta tukamutera mbega imitoma myinshi ndumva n'abandi hari ayo matanda gide mwuka wera twasanze iyaje azana amagambo y'ubwenge akato ngo nabimenye akaduha amakuru yego ni uburyo bwo gushaka amakuru ku Mana kugira ngo uyoboze inzira Imana wihangane rwose ntabwo ndi bugukure mu bihe n'ubundi birimo byo gusenga muri gahunda umusare live twahisemo umuhanuzi n'undi n'umuhanuzi ushobora kureba kino kiganiro ashobora kuduhamagara akaza tukamu ikiganiro ariko nanone biba byiza ko dukoresha abo tuzi nkawe turakuzi hanubwa kabimpa gusanga hagata muri uyu musozi abona ko inyuma hari umusozi hirya hari umusozi no hakurya ari umusozi none aha nicayeho ngize ngo birindutse ko bitabaho naba nk'uwo mugabo ubundi abapfa biterwa n'iki mbere yuko dutangira n'ikiganiro kugira ngo umuntu azaha wumve ngo arahapfiriye ejo hari uwapfiriye n'ubu hari uwapfiriye biterwa n'iki nigeze nakwiye ngo mu butayu nta kiza kibamo
kandi cyakabiri imana ntasatimigira ubuse na uzufite wenda uvuga uti wahagwa ibintu bibiri ubundi imana ikunda umutima umenetse uhindishwa umushyitsi n'ijambo ryayo none harimo abantu nigeze aho harimo abantu babigize business kuko bajya ku mubutayu gusenga ariko nanjye gusenga aje atazi kimuzanye wagira ngo ni mu butembere oya ntago imana ikunda birashyushye nese mu kuhagwa ahanuka kuri ayo mabuye akitura hasi ntabwo arwanuka ubundi ibyaha by'umuntu nibyo bituma wararubonye rutari ni rurerure uranahantu ndi iki gishobora kumanuka kikangwiraho sibyo ariko ngira ngo nkubwire ngo nuko urwo rutari kuzamuka ruruha amategeko icya mbere iyo ugeze mu hagati niba wumva utihannye neza asubira hasi icyo ni icya mbere icya kabiri mbere yo kuhurira banza wiyeze neza wumve ko nta kigutandukanya n'ima icya gatatu kuri uru rutare ntabwo wapfa kura kuri rutare ufite inzika n'amuko kirazira mbere yo kugira ngo utokore umugogo uri mu jisho ryawe rya mugenzi wawe banza witokure n'amoko uburyo se n'icyaha ibintu by'amoko atari icyaha n'icyo imana ikunda amacakubiri si imana ntiyo yaremye umuyuda ikarema umusamariya ikarema iki yesu yabwiye ngo cy'umusamariya amusabye amazi yo kunywa iyaba wari uzi ugusabye ku mazi umva ko ariko hari harimo n'amoko akavuga ati ndi umuyuda ukaba umusamariya yesu yamusubije neza yaramubwiye ngo iyo aba wari uzi gusabye ku mazi ntiwakitaye ku moko n'abantu iyo aba bari bazi uwo bakorera ntiwakitaye ku moko amoko noneho umuntu ugira amoko no kujya mu ijoro biragoye kereka niba rya se wabo cyangwa rya kamonyi yazaryinjiramo ariko niba ubundi amategeko yo mu isi adushushanyiriza no kujya mu ijoro niba amategeko y'igihugu cyacu cyangwa se y'ikindi gihugu nta moko abamo uzanye amoko nkane amoko ni mabi na leta y'u rwanda irayanga ni nayo yakuruye jenoside yakorewe abatutsi bituma abantu benshi bapfa barenga miliyoni ubwo rero amoko ni mabi reka tunayihorere n'abo bantu bahaguye nkurikije uko ubimbwiye mu nyurabwenge urambwiye uti umwe we n'imana yari imaze kubimubwira ati wagiye kwihana yinangiye yihagaze ahagarara ku cyubahiro cyiwe ni kuko ni umuntu ukomeye sinshatse kumuvuga yihagararaho ariko nyine imana imwereka yuko itagira satiwe arapfa kuko dore imana yari imaze kubimubwira hari uri kureba hari uriya muntu ari guterera umugabo wakwihaniye ati nta byankora ndi kumanuka hari kare mu ntabyankora imana iri kubwibwira nanjye isange harimo abantu rero bihagazeho bagara ku byubahiro byabo n'amatitere yabo ariko ntibamenya ko imana itari ibicyubahiro abantu bihane ubwo bahaguye n'ubwo uwaka kandi nawe ubwe yahaguye reka twe kubitindaho ariko ntimujya mugira ubwoba ko leta izaza ikababuza kuza gusengera ahantu nk'aha abantu bahaburiye ubuzima ubundi urumva hari igihe yenda bazaza ariko niba nkange ubwanjye ushobora kumbaza gusengera ahangaha nkareka nkafata umwanya nkasengera ahandi cyangwa se nkajya mu rugo iwanjye nkasenga cyangwa nkajya mu rusengero ariko bibaye byiza nyine kuko tugiye kumva ko na kanyari bigeze gufata igihe barahafunga uzi ikintu baba bakoze ntabwo baba bakoze nabi baba bakoze neza kuko harimo abantu nakubwiye ngo babigize nka bizinesi buriya harimo abantu batajya bagira n'isengero kumva ngo ni umuruko ariko si n'umuruko urwaye kandi burya niba utajya kwigaburo musangire n'umwami imana ni ukuri ndakurahiye niba utajya mu materaniro yera ndakurahiye harimo abantu baba bavuga ubundi itorero ryose buri muntu aba wejejwe muri ryo hanyuma rero baba badufashije guca akajagari hagiye baba baciye akajagari neza noneho ubu mesaje hari ni iyihe ijoro riri kubabwira iki kugira ngo n'abatabonye umwanya wo gusenga bumve icyo imana iri kubatumaho mesaje
biturutse ku mana usanze ndavuga ngo ni iki wahaye imana ni iki wayikoreye ko abari beza bagiye ugasigara wowe ni iki wayihaye none rero nawe ni iki wahaye imana kuburiho ni iki wayihaye message ikomeye iriho nizera yuko ikigeragezo cyo kubivuga ubwo wansangaga mu rugo wibuke ko nakubwiye ngo ndi gusenga ariko sinapfa guhitamo ivuga tuvuga ibyo yemeye ko tuvuga message ikomeye ihari message ebyiri zireba umuntu utuye isi nigeze nakubwira ngo hari inzara igiye gutera ntabwo izagera mu gihugu cy'u Rwanda gusa iyo niyo mesaje ya mbere nje kubwira isi yose nabonye hari n'ibindi bitangaza isi yose iyi nzara igiye kugeramo mbivuze ntabwo bamfite inzara igiye kugeramo muri mbya yavuze ngo ivomera amazi azagutunga mu gihe cyo kugotwa iminsi mibi itari yaza ubwo ni ryari ngo abantu babyitegure ni nyuma y'amatora ni imbere y'amatora ntabwo imana yambwiye igihe wasanga yaza n'ejo ntabwo wamenya igihe izazira ariko imbere gato hari inzara igiye guhungabanya isi aha cya kabiri yari mesaje ku isi yose iyi ngiyi iyo nzara izagera mu bihugu byose ntabwo izagera mu gihugu kimwe si bibiri si bitatu si bine n'isi yose iyo nzara igiye gutambuka mani ishimwe mesaje ya kabiri nshaka kubwira umuntu wese unyumva unkurikira aho ari hose yaba mu Rwanda yaba hanze y'igihugu yaba muri Amerika yaba Canada yaba he igihugu arimo cyose wibuke icyatumye Imana igusigaza wibuke icyatumye Imana ikurinda turaza gusoma urwandiko Pawulo yandikiye Tito igice cya kabiri umurongo wa karindwi reka tuhasome numva ariyo mesaje ikomeye kuko abantu baribagiwe igice cya kabiri umurongo wa karindwi haravuze ngo wiyerekane muri byose nk'icyitegererezo cy'imirimo myiza kandi mu igisha ryawe ugaragaze ko uboneye udapfa guteza waraza n'ijambo ryawe ribe rizima ritariho umugayo kugira ngo umuntu uri mu ruhande rw'ababisha amwara atabonye ikibi akuvuga wiyerekane muri byose narivuze ngo wiyerekane muri byose nk'icyitegererezo cy'imirimo myiza kugira ngo mwigisha ryawe bigaragare kuboneye udapfa guteza waraza aravuze ngo kandi na mwigisha ryawe mu kuvuga kwawe mu kazi kawe ugaragaze kuboneye udapfa guteza waraza kugira ngo umuntu uri mu rubabisha bawe atabone ikibi akuvuga uzi icyatumye Tito amubwira aya magambo Pawulo arimo agenda abwiriza yaje kugera ahantu hitwa Ikirete asanga itorero ryapfapfanye asanga itorero ririmo abantu benshi ariko bitwa ngo bavuga Imana kandi muri bo ntabibarimo arangije ahageze avuga ngo ntabwo itorero naricaho aravuga ngo noneho rero Tito mwana wanjye dusangiye kwizera muri Kristo Yesu narakureze ndakuze sigara ahangaha ngo titarangije arahasigara Pawulo ageze i Roma
asubiza amaso inyuma mu rugendo yaciyemo impamvu nici abantu bibagiwe inzira banyuzemo baza kuri uyu mugabo witwa Yesu bibagiwe imana yabakuye baza kuri uyu mugabo witwa Yesu bageze mu bisubizo baradamarara baribagirwa bageze mu mazu yabo baradamarara baribagirwa bageze mu kazi kabo baradamarara baribagirwa ariko Paulo asubiza amaso inyuma nawe asubiza amaso inyuma ibuke by'Imana yakurinze ibuke by'Imana yagukoreye haleluya warangije aramubwira ngo yewe Tito mwana wanjye dusangiye kwizera muri Kristo Yesu ndakwandikira urwandiko wibuke cyatumye ngusigaze Krete wibuke cyatumye nkurinda wibuke cyatumye tugendana wibuke cyatumye Imana iguhamagara wibuke yawe nuza wa wibuke cyatumye Imana ikuvana mu buyobyabwenge wibuke cyatumye Imana ikuvana mu buraya wibuke cyatumye Imana ikukura muri gereza wibuke cyatumye Imana ikurokora kwari ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganyijwe wibuke cyatumye Imana ikuvana hariya ikakuvana muri karande z'iwanyu wibuke cyatumye Imana ikurinda kuraguza no guterekera wibuke kwari ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye aramubwira ngo noneho rero ndabizi ko abantu baguhindura ndabizi ko hari abantu baguhindura hari igihe abantu baguhindura bakavuga ngo ndabizi neza dore bavuye mu cyaro kibi i Kigali bitwara gutya murabye eneko tayasire muri iki gihugu bitwara gutya biguhindura abantu biguhindura hari icyo Imana yagusigarije narimuze ngo abantu biguhindura hari icyo Imana yakurindiye ntabwo wabwiriza kugeza ha Sitefano hoya ntabwo wahanura kugeza ha Yohana oya wi tema tandogide ibuke cyatumye Imana igusigaza wibuke umuhamagaro wawe nurangiza wiyerekane muri byose nk'icyitegerezo cy'imirimo myiza kugira ngo mwigisha byo bigaragare kubona udapfa guteza waraza uzi ukuntu Mata yavuze mu gice cya 5 umurongo wa 13 na 16 haravuze ngo muri umuca w'isi umudugudu watwa ku mpinga y'umusozi ntubasha kwihisha umuntu wamenye Kristo Yesu aho yaba ari hose ntabwo yakwihisha ngo bimukundire kubera imurimo ntimwemera guceceka aravuze ngo ntawakongeza itabaza ngo aritwiciriza intonga ahubwo arishyira ku gitereko cyaryo rikamurikira abari mu nzu bose uri kumurika gute mu kazi kawe uri kumurika gute mu rugo iwawe uri kumurika gute muri karitsiye uri kumurika gute mu itorero uri kumurika gute mu nzira ugenda uri kumurika gute mu bo mugendana uri kumurika gute mu bahanuzi uri kumurika gute mu bavuga butumwa mbwira umuco wawe umeze ute Imana iravuze ngo niwibuke icyatumye ikurinda umuntu warinzwe n'Imana atandukanye n'uwarinzwe n'abantu abantu bakurinda ejo bakakugambanira kuko baguhora hafi ariko Imana ikurinze Imana wari ingabo zindi zo kukurinda ha tandogide mando yasika Imana ikurinze ntabwo yaguteza abantu iyi Imana ikurinze ntabwo yatuma useba Imana yakurinze ikushingira imbago ikakubera amaso ikagukingira kubera warinzwe n'Imana nawe wiyerekane muri byose message irimo muri ibyo byose ni ukuba icyitegerezo cy'imirimo myiza Yesu yigeze yajya kureba igiti cyiza ngo agiye kugisaruraho rwose ngo asanga cheze indibu ngo arangije arakivuma aho niwe waba wambaye ikote na karuvati ukambara ishati nziza n'inkweto nziza igitenge cyiza ukambara super nziza ugatega neza ariko burya wagu nta mbuto twagusoromaho abantu bari kugusoromaho izihe mbuto
ko wadamara wibagiwe abantu baragusoroma hizihe mbuto barimo barasoroma izihe mbuto kuri wowe mu rugo wa barasoroma izihe mbuto nagira ngo ubicitegerezo umuntu abanga icyampa nkakizwa nka kanaka itegereze neza uburyo twaye agakiza utabwetse ingobyi umwana yaraheze kera tegereze neza uburyo twaye agakiza utabwetse ingobyi umwana yaraheze kera aho ntusigaye mu guhanura kandi nta mwuka wari ugifite ugasigara gutitira kandi mwuka wari yaragiye ntusigaye kubwiriza ibyo wamize ntugisoma bibiliya usiga uhagaze he suzume nanjye nisuzume cy'Imana ishaka nuko tubikitegerezo cy'imirimo myiza yaravuze ngo nitutayikorera ibiti n'aya mabuye n'ibi byatsi bizayikorera nutayikorera ibiti n'amabuye bizayikorera bize guhimbaza Imana utazareba gutya ibi byatsi n'ibi biti bize guhimbaza Imana tegereze neza uburyo twaye agakiza utabuhetse ngo byo mwana yaragiye kera wibuka umuhamagaro wawe ubikitegereza cy'imirimo myiza kugira ngo mwigisha rye bigaragare kuboneye udapfa guteza baraza uwo muco murikira abantu bose wibumuze usharirira abandi reka bagusoromaho imbuto nziza reka kugusoromaho indimu mwakire neza ijambo ry'Imana cy'Imana akoze rero kuzi message ebyiri twumvisheho message ebyiri ya mbere kuba Imana yarakurinze ariko ugasa nk'uwibagiwe ubwo ni nko kwibutsa abantu by'Imana yabakoreye niba yarakurinze kongiye ukabyibuka ukera imbuto nziza ukabibamo abantu ukabana neza n'abantu ugakorera Imana icyo yagusigarije indi ya kabiri ni ko mbyumvishe neza ni inzara ariko twagirewe amahirwe niyo mpamvu umuntu wafunguye kino kiganiro ku Musare Live ndagira ngo agirirwe umugisha nanjye urimo kwesha ikiganiro n'umukozi w'Imana tugiye gusengera icyo cyago cy'inzara niyo cyaza ariko wabirebye kino kiganiro n'umuryango we ndetse nandi kwesha kino kiganiro nawe mukozi w'Imana Imana izakiturinde kuko inzara ni mbi rwose haraba batarayitestingaho ariko inzara ni mbi cyangwa dusengere ibyo bintu bibiri abantu babibuka Imana yabakuye bongeye basubiye mu nzira nziza tunasengere unadufashe dusengere abantu bakurikiye kino kiganiro by'umwihariko natwe turimo icyo cyago kiveho kuri twebwe kinzara kiveho pe ntituzakibone myaka izabe myinshi itatugezeho ko hari ijambo rivuga ngo niba ari muri birasimbizi ngo habandi baburiye ni twebwe twaboneye kuko ushobora no kuba ibibazo bikaza kuko Imana ikaguhisha yego kuko inzara nayo ni nk'intambara biba ari mbi cyane ubwo tugiye gusengera ibyo ngibyo nawe wagira umugisha wo kuba uri hano kuri iki kiganiro ku Musare Live uzahabronkera uwo mugisha uzavuga ati urya koko nasengaye n'umukozi w'Imana kandi tunabashimira mwese mwakoze subscribe ni iby'agaciro kuko muza mukaronka ibyiza mu busanga mu ijambo ry'Imana riri hano kuko hari nk'umuntu ushaka gukora subscribers bakenewe wenda bamwe ibyo bavuga ngo guhembwa ikirekana umuntu abigiye na clear bo barabonetse abari bacya bari igihumbi rero kuvuga ngo mukwe subscribe ni ukugira ngo mwiyongere muri benshi kugira ngo ubutumwa bwiza cyangwa se iby'umumaro bivugirwa hano bibasange bibagereho muhabwe umugisha niyo mpamvu rero kuki kino kiganiro nonaha aka kanya nkubwira ngo ujye ubana natwe mu biganiro byacu bya buri munsi tugwaye ikaze rero wasenga muri kamera okay.
nkureho kamera ariko ubwo wizere ko wowe wakurikiranye cyo kiganiro urafata kuri telefone yawe ya gukora iby'Imana imbwiye kuraho kamera eh okay nta kibazo ariko Imana duhane umugisha nawe mwami Yesu urihagije kandi ufite imbaraga uri hejuru ya byose ndabizi ko ufite imbaraga zihagije wigeze wabwira no uramubwira ngo nusanga bakiranutse mu gihugu kimwe ntabwo uri ubashe kubarimbuza umwuzure urakomeza umungu nakomeza abazi nkuge ntabwo uramubona ari kugeze huwibonera no wenyine usanga mugabo witwa Loti urabwira ngo nusanga abagabo batanu mu gihugu ntabwo urubashe kurimbura Sodomu ni Gomora uyu mwanya njyewe mbaye umwambasaderi uhagarariye isi yose uyu mwanya mbaye umwambasaderi mu gihugu cyanjye uyu mwanya mbaye umwambasaderi ibe risobanura wowe kuko urakomeye nta muntu ukomeye nkawe nta muntu ufite imbaraga nkawe nta muntu ufite ijambo rikomeye nkawe niyo mpamvu mu butware mpabwa nawe wowe ukomeye kora ibintu bikomeye iki cyago kiturinde turinde iki cyorezo cy'inzara mu izina rya Yesu ha uravuga bikaba wategeka bigakomera none ntunyemerere njyewe mbuhembe umwambasaderi mpagarika iki cyorezo Yeremiya yariye yigeze yahagarika imvura amezi atatu imyaka itatu n'amezi atandatu arongeye arasenga imvura iragwa ntunyemerere cyane nanginza rihagarare mu izina rya Yesu mpagaze mu butware mpabwa nawe impamvu ubona ameze gutya nta yindi uyu mutwe wanjye urimo byinshi ha urebe cyane nikoreye ibibazo bya benshi nikoreye isi yose nikoreye igihugu cyose twakize irimo byinshi ha ntabwo nabasha kubara niyo mpamvu ntabasha buri rugo rwose ngo ngende nkora kuri buri rugo kuko ufite ijambo rikomeye nyemerera cyane nyemerera cyane ukora ibikomeye uhagarika iki cyorezo hagarika izi mpanuka hagarika uburwayi mu izina rya Yesu mwami wababutwara abami byiringiro bizima abandi baburiye igihugu cy'u Rwanda turakwinginze ngo tuzarire muri iki gihugu tuzabone umugisha mu gihugu cyacu tuzatabarwe mu gihugu cyacu buri muntu igihugu ari muzakimutabariremo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ndakwinginze dore nkoze ku rugo rwa buri muntu wese ndabizi buri muntu yari kubaka hagwa yaburibuye ku nzu yiwe nanjye niyo mpamvu mfasha y'amabuye mfasha buri rugo rwa buri muntu wese utuye isi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti nyemera mu twari mpabwa nawe rero iki cyorezo gihagarike niko mwami wanjye rero nkwinginze uko ibuye rikomera namaze kumenya neza yuko inzu yubatswe ku rutare ntabwo yabasha gusenyuka igihugu cyacu cyubake igihugu cyacu dukomeze igihugu cyacu dushyireho uburinzi igihugu cyacu dushyireho umutekano mu izina rya Yesu abifuza guhungabanya umutekano w'u Rwanda abo ngabo bakorwe n'isoni bamware bamenye ko ari Imana twizeye bamenye ko ari Imana twiringiye mu izina rya Yesu uko ubona ikoreye iribuye nikoreye igihugu cyanjye mu izina rya Yesu buri muntu wese ahari umushyireho uburinzi mushyireho ubudahangarwa mushyireho uburinzi bwawe mu izina rya Yesu niko nkweretse ingabo zacu nkweretse abayobozi bacu nkweretse buri muntu wese utuye u Rwanda ngo mwami umuntu wese umugisha umugereho nshyirwa hejuru wamamare nta kijya kikunanira mwami ndakwinginze ko ari uje gukora byananiranye ko ari uje kwigizaho iki cyorezo nshyirwa hejuru wamamare ndatuje ntutuze ndacecetse ntucajeke mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen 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 haleluya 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 shimwa Yesu shimwa Yesu shimwa Yesu shimwa Yesu urakoze Yesu urakoze Yesu urakoze Yesu urakoze Yesu urakoze Yesu kiki cyorezo kidukuyeho urakoze kinzara tuyidukuyeho mu izina rya Yesu Kristo amen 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 amen, amen.